wamureba ukavuga tumva umugore mwiza ariko busubu koko kandi tumaze imyaka igera muri itatu tutabana kuryama nshaka umugore wanjye umungarurire ibyatumye dutana dusubirane ese mwari mwaratandukanye yego twari twaratandukanye yego rero umugabo wanjye aragenda asubira iwabo mumaze igihe kingana iki ubwo ndavuga ngo twasezeranye mu kwa mbere ku itariki 9 mu kwa kabiri mu kwa gatatu abagiye iwabo none mu kwa munani nibwo ninje mu kigeragezo neza uko munani kwa 2020 umutware wanjye ajya mu rugo agenda agiye muba muri ibyo bintu imyaka itatu hanyuma rero ndabibwira ngo mana niba wemera ko tuzasubirana tuzasubirane kandi dusubirane mu mbaga nyamwinshi arahamagurutse kuri aragira ati tikomora umugabo mwatandukanye yagiye gucyagiye mu mwuka ati wa mugabo ko nkora muri amatero ngiye sinayinzeho umugabo yicaye umugabo arahagurutse ndumirwa sirenze ko umugabo nanjye araho ko baburanyica mama twatwegeranye ndamubwira ati byanjye birasohoye Pastor yavuze kuduhagurutse aravuga ati ngiye kubasezeranya aragira ati abwira protocole ati genda uzanire impeta mbasezeranya mbese impeta zivanye bajya kuzigura ngewe twatashye mu rugo aho narindi kuko ni hanini n'umunsi mwahise mutahana icyane ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV show nkuko bisanzwe turi mu busitani bwa Saint Paul ni ahantu heza cyane hari ubusitani bwiza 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 cyane kandi bwisanzuye ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye hanyuma kandi hari amasare ushobora guteguriramo inama zitandukanye hari ibyo kurya byiza hari resto nziza ewa ni ahantu heza cyane ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishi ma kandi uzishima cyane hari n'ibyumba byo kuraramo uramutse wifuza kuhindura aho waretse usanzwe urara ushobora kuza hari ibyumba byiza cyane kandi n'ahantu horoshye kuhagera kuko ni hano mu mujyi rwagati ndasuhuje cyane kandi mbifurije ibihe byiza mwese mudukurikira abakurikira ibiganiro byacu byo kuri Host TV show bayi kaze cyane mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi rero turi kumwe na Kupi muraho muraho neza murakomeye cyane turakomeye bamarishimye umuntu wishimye uramurara kujishwa mubona ukavuga shaha ngo ariko uko bimeze kose aranezerewe kabisa yego ndanezerewe uranezerewe umva njye niba utabimbwira ndi kubibona ndashimana yakoze byinshi birenze pe ndanezerewe mbega imana ishime cyane Kupi turi kumwe rero uyu munsi ndagira ngo muhe amahirwe abantu badukurikiye bamenye Kupi tugiye kuganira iyo ari murakoze cyane Kupure y'abantu mugiye kuganira ni Kupure igireye neza n'Imana muri ibi bihe bitari birebire cyane ni Kupure yanjye n'umutware wanjye njyewe ndabibwira amazina nitwa Uza Mushaka Clarisse uyu akaba ari umutware wanjye umutware wanjye reka nabibwire banyita Gira Neza Claude umutware wawe zamushaka Clarisse Claude na Clarisse mbaye kazi cyane kuri Host TV show murakoze cyane nishimiye cyane no kuba turi kuganira namwe inkuru yanyu njye narayibonye mana yanjye ngira amatsiko yo kuvuga ngo ese aba bantu ibi bintu koko nibyo nshobora kuba njye naragize ayo matsiko ariko sijye jyenyine n'abandi bantu wenda bagiye babibona bakavuga bati ako siba ari abantu bari ntibatubeshye ntibatubeshye hariho n'urimo yibaza muri aka kanya ati sinu ntuhoroza ibyo ntarimo avuga nibi iki byabaye habaye iki ejo bundi tujya kubona tubona couple irimo abantu basezeranyije mu rusengero bavuga yuko bahuriye mu rusengero nyuma bagahita basezerana niko byagenze niko byagenze umugore mba ndagutahanye neza umugore mba ndamutahanye nabaga ati Imana ikoze ibitangaza mu buryo ntazi ndakubwiza ukuri iyo mu ijuru mu buryo ntazi umugore wanjye nkagenda najya kuryama ninjoro agasengera umugore ni byiza nkagenda ninjoro nkasenga nkafata ifoto nkayishyira ku gitanda nkavuga ati twasezeraniyeho mu rukiko avuga ati umugore wanjye mana hano ubundi uburyamo nshaka umugore wanjye umungarurire
ibyatumye dutana dusubirane n'umugore wawe. Ese mwari mwaratandukanye? Yego, twari twaratandukanye. Yego rero. Umva, ino nkuru turayitangirira. Umva ni igitabo. Sinzana turi butangire. Ubwo nagize ngo uziko urareka nagize ngo ngiye mwari mwahuriye. Nyine umwari ajya gusenga, undi ajya gusenga mutaziranye. Oya, twari tumaze imyaka igera muri itatu. Tutabana. Okay. Umva, Clare, reka tuguhe umwanya utubwire. Ndabyibaza ko abagore baba bazi kubara inkuru cyane. Ibi ubona nabyibuka nk'uko. Ibi byabaye. Tubwire. Uko byagenze, na twaje kubakana n'umutware wanjye tujya mu murenge wonyine. 2020. Noneho tugiye mu murenge 2020, hari mu kwezi kwa mbere, ku tariki 9. Natekereza abantu bose bari gukurikira kino kiganiro baraza kubyibuka, harimo abari baje mu birori byacu. Mbese mu bantu Imana yagiriye neza muri uwo murenge twarimo, yadukoreye ubukwe bwiza, umurenge biba byiza cyane, turishima. Ariko tumaze kubana mu rugo tuvuye mu murenge, nibwo twese dushyingira, twishyingira. Ariko ngarutse aho ngaho gato, sorry, kuri iki kiganiro munyihanganire mbasobanure neza. Nagarutse ho gatoya, twaje kubana mbere y'uko tujya mu murenge. Ati twabanye gute? Mwari mwa ubundi reka dutangirire hasi. Ubundi mwamenyanye mute? Twarateretanye bisanzwe. Mwahuriye he? Bwiza ko inyarugira gute? Abantu dukurikiranye ikiganiro, hari igihe uteretana n'umuntu mugahora mu modoka, hari uwo muhura mu nzira, nanjye n'umutware wanjye twahuriye mu nzira, ariko hari ku isoko Inyarugenge kuko ni muri mwari. Buriya ndababwiza kuri wa mama namwe bakobwa cyangwa femeli, aho ukorera ushobora kuzahakura umugabo. Nawe musore ahantu uri ukorera ushobora kuzahakura umugabo. Mbese wo muzabana ntiwamenya aho muhurira. Mushobora guhura mu modoka, mushobora guhurira mu rugendo runaka mugenda, mushobora guhura mu makwe. Mbese ujye umenya niba nta mugabo wibitseho cyangwa nta mugore wibitseho, aho waba uri hose ushobora kuhakura umugeni. Nuko rero nanjye wagera namukuye ku isoko Inyarugenge. Turakundana. Arambwira ati ndagushaka ko tugomba kumbera umugore. Ndabwira se sheri, ndabwira se gute se? Ariko mbere yaho ngaho nkaba nararyamye Imana, ijwi rikambwira ari nka 8:30 hafi na 5:50 na 4:00 rirambwira ngo itegure ngiye kukubakira. Ubwo urumva hari abazaga kundambagiza benshi, ariko nabaza Imana nkabona nta wanjye urimo. Nkababwira nti nubwo tugendana ntabwo tuzabana. Urumva rero ugomba guhamya kugira ngo Imana iguhe uwawe nyine, uwawe ntaho wamucekera buriya. Ibyaje kugeraho ngaho, noneho umugabo aje yihuta ati njye arashaka kubana nawe, kuko Imana imaze iminsi ineguje n'ijwi rikambwira ngo ngiye kukubakira itegure. Ndavuga nti urumva nawe tufatiraho byihuse. Yambwiye ngo ngiye kukubakira, ndavuga nti nanjye ndarema. Ndavuga ngo Mana, niba ugiye kunyubakira ndashaka umugabo umeze gushya na gutya. Ndavuga ngo Mana, numvise ijwi umbwira ngo ngiye kunyubakira, nanjye ndashaka umugabo uzanyemera tukajya aheraho Imana. Ndategereza nari ndi mu gihe cyo gutegereza, ariko umugabo wanjye twahoraga. Noneho rero ambwiye ati ndashaka ko tubana, umugore wanjye. Oya, ijwi rimbwiye ngo ndashaka ko ngo ngiye kukubakira, nanjye ndarema. Ndavuga nti mva rero Mana, ndashaka umugabo uzanyemera tukajya aheraho Imana. Kuko muri bya bindi byose byanyuzeho ntabwo byashoboka ko twajya aheraho Imana, kandi byaje kurangira dutandukanye. Hari impamvu twagiye dutandukana mbere, ntabwo nazi, babwira ko bwakira bugacya. Byacu ni igitabo, mbese ni igitabo mu rugendo rwacu, ni igitabo kirekire. Ubwo byaje kubaho gutyo rero, ndavuga ngo Mana, ndashaka umugabo uzajya nyemera tukajyana aheraho Imana, kandi ndashaka umugabo nkunda, ndashaka umugabo makeye. Ndabwira aba mama n'aba papa, mutange keya ku badamu banyu, kuko keya hari ibintu byinshi itwikira, hari ibintu byinshi sibanganya, kandi mubane mu mahoro, bikurura umunezero hagati y'abashakanye. Rero ubwo ndavuga ndashaka umugabo nkunda umakeya, ndashaka umugabo nyumva, kuko nashaka umuntu uzajya unyumva bitewe n'ubuzima nagiye nyuramo. Imana irabinkorera rero, ndarema, ndavuga ndashaka umugabo ufite famiye mugange. Imana irabikora, impa umugabo ibyo nasabye, irabimpa mbega, impa umugabo duhuza, impa umugabo ufite famiye nkuko nayisabye, impa umugabo wize, njye ntabwo nize niga, ntabwo nize kubera amahirwe make yo kutiga, si uko ntakundaga ishuri n'ubuzima, niba narabaye imfubyi mama agapfa mbyara, ntabwo byari byoroshye muri urwo rugendo. Ariko nasabye Imana umugabo wize, kuko urumva hari aho ushobora kugenda nkangura akambwira ati hano bandika gutya, bagira gutya, bagira gutya, ntabwo bagira gutya. Yego,
rero nabyo ni byiza mu byifuzo nasabye imana ndashima imana ko yabinkoreye inzara umugabo arambwa ati ndagushaka ndashaka tubana ati kandi byagira ukuta bangura ubundi bwajya kundi ibintu byihuza ajya nk'umuserikare nange ndatuza arambwa ati ndashaka tubana mbwira ndavuga nti tuza nzagusubiza akandika kuri Facebook abantu babikurikiranaga yandika ko gaho ko biri propose ngeze aho ndavuga ku mana ko naremye ubwo namaje se imyivugo n'imyirondoro ari nsobana wese yose dugucya no gucya afite mama afite papa mbi wacu ngeze gute mu byifuzo nasabye nibyo byari byanye yego noneho rero nzagusanga n'ubundi duhoje uko ibyiyumviro bimeze ati sinywa inzoga sinjya mu kabari singira nte numva ni amashimwe kuri njye bitewe n'uko ingo za mbere hari ibyo numvaga naratinyeyo numva ntifuza kongera kubona mu rugendo rwanjye nuko rero imana yansubije tukabakana n'umugabo wanjye hagati aho ngaho naje kubaho umugabo turabana ati twabanye bimeze gute wenda twabana yego twabanye twishingiye ariko mu kwishingira kwacu ni kenshi ubukwe bwanjye bwagendaga bupfa twabanye n'umugabo wanjye twishingiye impamvu twishingiye nakunda kugira urugamba rwo abarozi bagahumanya urugo rwacu bagahumanya ubuzima urugo rwanjye bakica ubukwe bakagira gute bakagira gute none navuze nti ibi rero ntabwo nzongera kuvuga ngo ngiye hehe iwacu kuko ibindwanya bari byinshi imbere n'inyuma nabona namubwiye nti numbwira ngo tujye iwacu rwose nzababara kubera ko numvaga ntashaka ko hari umuntu umenya ibyacu uretse imana imana yashaka kunkura muri urwo buse buratere kugira ngo ntazanahagwa bivuge ngo hari yashaka kandi kunkoresha yashaka ko nganiriza abantu nk'ibi byose biri kunyuraho ko nganiriza ibyagiye bimbaho rero hari ikintu ibanza igakemura kugira ngo ubone icyo ubwira abandi ndashima imana ko aho ngaho yagiye ihanyigisha mbana n'umugabo wanjye twabanye mu buryo butemewe n'amategeko ariko atari ukubera ko twari tubyanze twari twanze ibyakurikiraho nyuma urabona baracungaga abantu bamenye ko ngiye gukora ubukwe bakabashatse kunyica nahuraga n'intambara zikomeye cyane ariko ubwo twahise tubana gutya kuko twandikisha urukiko nyuma duhita twandikisha urukiko dusezerana hashize amezi atatu duhita tubana mu buryo bwemewe n'amategeko rero tumaze kubona mu buryo bwemewe n'amategeko satani ntiyigeze yishima buriya satani arwanya umunezero kandi arwanya isezerano ni kenshi najyaga mbona nkorera imana cyangwa se ndi mu rugero rwo kuganiriza abantu mbona ibihugu byose binkurikiranye najyaga mbibona cyane binkurikiranye ku macana runaka nganiriza abantu nkabona ibintu birahegenda bihindura imitima y'abantu ariko nkabaganiriza mfite urugo niyo mpamvu rero satani yagumye kundwanya muri izo nzira zanjye kugira ngo ntazubake urugo murumva neza ko yarwanyaga urugo rwanjye kugira ngo utazubakika ese rero tubake kandi ntabwo byose byari kuba ntabwo twari kuba turi kumwe muri aka kanya kubera ko njya kubona n'ibi biganiro ngewe nabibonye mu iyerekwa 2022 mu kwa kabiri mbona mumpamagara ntanga ibiganiro ariko mfite urugo rero niho nshaka kuganisha ngo mwabonye dusezeranye noneho twabanye gutyo tumaze kuva mu murenge satani ntiyishimye abarozi baraturuga urugo rwacu bararwangaza biba ibibazo umugabo wanjye aragenda aturugo araturumbuka nyine imyuka mibi iramuturumbura aragenda asubira iwabo mumaze igihe kingana iki ubwo ndavuga ngo twasezeranye mu kwa mbere ku itariki 9 mu kwa kabiri mu kwa gatatu abagiye iwabo mu kwa kane asaba imbabazi ati mbabare angaruke mu rugo agaruka mu rugo akambwira ati ndagukunda ariko ntabwo nzi ibintera noneho kubera ko ngewe nari iyo ufite iyo uri mu rugendo ukatereta imana ikwereka amakuru ibyo byose nari naramaze kumenya ko ari byinjiriye urugo rwanjye ariko icyo gihe nari ntaramenya ngo byaturutse hehe kuko namaze kubibona iyerekwa nca ku binyamakuru imana inzamura imana tuzamura urugo mfite amasezerano menshi icyo gihe imana yanyeretse imaze kuyanyereka satani ararira ahita arusenya koko buriya rero satani iyo asenya urugo arinjira nyine ariko iyo urugo wahawe n'imana imana irongera ikarukugarurira ntabwo iby'imana ntabwo satani ajya abijyana ngo bihere birongera bikagaruka nuko rero kararisi mubona n'umutware wanjye claude nuko niyo nzira twanyuzemo nyuma y'amezi atatu umugabo wawe arigendera claude aragucika nyuma y'amezi atatu twakoze ubukwe tukimara gukora ubukwe urumva twabanye 2019 mu mezi atatu dukora ubukwe biba mu kwa mbere bibaye mu kwa mbere mu kwezi kwa kabiri kwa gatatu tumara gukora ubukwe twabanye ukwezi kumwe abaraturumbutse agiye iwabo nyine aragiye agiye iwabo mu kwa kane aransabye imbabazi agaruka mu rugo agarutse mu rugo arambwira ati sheri ndagiye agaruka mu kwa kane mu kwa gatanu mu kwa gatatu mu kwa karindwi mu kwa munani noneho mu kwa munani nibwo ninjiye mu kigeragezo neza mu kwa munani kwa 2022 umutware wanjye ajya mu rugo agenda agiye kuva mu kwa munani ku itariki 29
nibwo yagiye wawe Sharire nago ndabizi nago mubesha aji wabo noneho ebana burundu burundu agumayo akajya mpamagara kambwa ati ndagukunda mugore wanjye ko nange sinzi bimbaho ndangije nibwo nageze ahandi ninjira muri urwo rugendo rwanjye ndavuga ngo mana ibi bintu bimbayeho ni ibiki niba naragiye gushaka numvise ijwi ry'Imana nkabona ibyo bintu byose birinjiye mu rugo ibi bintu bimbayeho ni ibiki ndangije senga Imana niyegereza Imana cyane ndavuga ngo mana ngo nubane nange irangije irambwira impamagambo yari ari muri Yeremiya 33 umurongo wa 3 irambwira ngo ntabaza ndagutabara ngo nkwereke ibikomeye biri hejuru utamenye nibyo rero nshatse kubabwira abantu bankurikiranye ni ubona ugeze mu bibazo runaka ukabona ugeze mu ntambara ukabona uri guhura n'ibintu ubona biruhije umutima wawe utazi n'ubusobanuro bwabyo ndashaka kubwira abamama cyangwa abagabo cyangwa buri wese ukuze wakakira inshingano witaka ngo utake cyangwa utakira abandi ahubwo agira igihe cyo kwirerana n'Imana kuko hari ibyo bigeragezo Satani ajya yemera bikinjira hari ibyo Satani Imana ijya yemera bikinjira kugira ngo ikwigishe ibyo bigeragezo byose wahura nabyo ntago byakwica ahubwo Imana ishaka kukuremeramo igitangaza ego nibyo nabwiraga abantu badukurikiranye kuri roze tufeshu nibyo nagira ngo mbasobanurire izo nzira zose nagiye nzinyuramo nzinyuramo ariko byagira ngo nige kandi hari iki Imana ashaka kunyereka Imana yaje kunyereka imbwiye ngo ntabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye biruje utamenya biri muri Yeremiya muzajya musoma muzabihasanga mpita mbona ko atari igihe cyo gusakuza mbona ko ari igihe cyo gutabaza Imana rero natabaje Imana ntabaza Imana ntabaza Imana muri urwo rugendo urumva ni njye nyine icyo gihe Satani akimara kujyana umugabo wanjye hari igihe akuzanira ibindi bintu bya Pilate kugira ngo agukure muri rya sezerano azana ibintu bya Pilate azana ibindi bya Pilate agira iki abana turagukunda abana tibiki nibyo abashaka guprofita nawe murabyumva Satani ahinjiriraho aribwo nabwiraga abamama ngo nubona ugeze mu kibazo uhagarare neza n'Imana kugira ngo utazagwa mu byaha ndashima Yesu rero aho hantu yarahankuye ndashima Imana nk'umuntu w'umugore yarahandindiye ariko yagiraga inyereke ntabaza Imana mbona atari igihe cyo gusakuza cyangwa kwirwa mbwira umugabo byagenze gute kuko nawe wabazaga umugabo akabwira ati nanjye sinzi bimbaho nanjye abantu baransobanuzaga nkabwira nti se nuko nyine byanjye no gusenga ibintu byose rero ni ugusenga mbese nta kintu cyari cyabaye kandi nta na kimwe tubwize ukuri kuko warifashe nyine uragenda nimba turi guhamya imirimo y'Imana ni ngombwa ko tukatuka ku buryo nyine n'umuntu nawe ushobora kuba ari muri icyo kigeragezo ushobora kumenya mu by'ukuri ibyo ari byo cyangwa n'uwo bizaba hazamenye nyine ibyo ari byo mu by'ukuri nta kintu cyari cyabaye ku buzima nyine ikintu cyatuma guta umugore wawe kandi nta kintu cyari cyabaye mu rugo rwacu pe njyewe nabaga ndi mu rugo nkumva cyane ashaka kwigendera mu by'ukuri ibyo bavuga ingo nyinshi hanze aha abagabo batabagabo abagore batabagore babo hari babi batera batabizi pe hari igihe Satani arwanya urugo rwanyu pe akarurwanya nawe mwibereye mu munezero umugore wanjye arabizi kabaga twibereye mu munezero twishimye pe singuyu na rwose pe nta mutima mubi n'ubu niyo wamubaza sinjya mvuga nabi mba nicecekeye niturije sinjya mutuka mu buzima bwanjye mbere y'uko njya gushakana nabwiye Imana ati Imana izamfashe uwo nzashaka nanjye wenda turaza kubigeraho kuri ibyo nanjye nasabaga ako mu by'ukuri tugarutse ku cyo warumbajije numvaga njyewe nkumva umutima umwe urambwira ati nyine kwa kundi bijyanye nanone n'ubushobozi buri hanze aha nk'abagabo ukagira ukwisuzugura ukavuga ngo ubuzima buragoye umugore wanjye ndi kumugora ariko mu kumugora arifuza ko tubana pe urumva bya bindi nyine Satani ubugushuka ukumva undi mutima urakubwira ngo ariko ubundi wa muhunzi ukigendera byabaga harimo kwisuzugura so ukwisuzugura kuko naravugaga ngo njyewe nta kibazo pe urumva kuko iyo uhanganye n'ibibazo mu rugo burya umugabo ntuhangana n'ibibazo byo mu rugo rwe pe ariko ni kwa kundi hari n'igihe mushobora kuba nta kintu mubuze mwariye twabaga twariye nta byo kurya bibuze pe nta kintu cyabaga kibuze mu rugo twabaga twariye n'inzu yishyuye nta kibazo pe urumva buriya umugore wanjye amafaranga akorera bijyanye n'ubuzima nanjye ayo nakoreraga ntago yabaga ari make kuba atakorera urugo ariko ari ukuntu umutima uba ukuzamo ukumva niba ntakorera amafaranga menshi umugore wanjye wamureba ukavuga ati umugore mwiza ariko ubusubu koko numva mana we ubusubu koko
kandi bakajya ukumva n'abandi wa mugandi babakubwira ngo ariko se ubundi umugore wawe se ubundi buriya bivamo nuko ndufite umugore mwiza umugore wawe amafaranga ukorera ubundi koko mana we nyine aba ibibarwanya ntibibura hiryo nanjye nkicara natekereza navuga ati umugore wanjye ariko nkajya numva umutima umwumbwira ariko ubundi wabaye wigendeye ukazajya gupagasa kera hazabona amafaranga wenda ukazamugarukira ari umutima ukumva uri kugupa ushinga kandi uwo mutima ko bikarangije imbaraga ukajya wumva yego cyane umutima ari kukubwira undi ukambwira ati umugore wawe ko agukunda atarakubwira nabi ni ukubera iki ariko undi ukampa ushinga ati ba wigendeye uzagaruka uri powerful powerful umugore wawe ntabyo amafaranga akorera ariyo yikemuza guramo imyenda wowe ugakorera urugo urumva umutima ukajya ukomeza kubushinga nkaba ndaturumbutse ndagiye urabizi nkahita mutungura nkahita mutungura ndagiye nta n'ikindi kintu muvuga ngo ko ntangije nkumva nshaka kwigendera kandi koko nkahita mutungura nkamubwira turabizi ngenda nkahita nyifata nkayipakira mu ibage nkahita ngenda mu rugo bakambaza se uje gukora iki wajyaga ni iwanyu mu rugo kwa mama yego kubyara kubera ntakunda kuvuga nkamubwira ati muranshaka iki se muranshaka iki mundeke kose kanakumira kwa mumureke uri umuntu yari mukuru rero bagati bahita bavuga ati ibyo barabizi bakamuhamagara ati umugabo arantaye umukecuru ati bikamuyobera nawe mu rugo bikabayobera bikabayobera nkabaho nkahita nituriza nyine nyine nkajya kubatera ku biryo mu rugo nyine nuko none se kare wabaga wamucyuriye urabona umugabo wanjye akundaga kugira hari ukuntu satani ajya yinjira ibyo nshatse kubabwira akaba yakinjira ku kantu gatoya mu rugo mwanjye arandebaga nkambwira se ubundi urabona tukubwiranye shebe ati uba nkundiye iki yakundaga kubimbaza nkabwira nti nagukundiye ko imana kunkundesheje kandi pe nabwo nisuzuga umugabo wanjye ngo nawe arahari arabibwirira bwanjye ndamukunda ko n'ibyiyumviro byanjye byose njye nabwiye ko imana yansubiranyije yampaye umugabo wanjye mbese ibyiyumviro byanjye ni iby'amashyi ibyo wari warasabye ni iby'amashyi rero bwanjye nkamukunda nkagerageza kandi nkamwitaho wenda kwita ku rugo n'inshingano z'abagore ariko nkabona umugabo wanjye ntatuje mbese hari ukuntu umuntu wiba ku rugo hari ukabona ntabwo ariyakira akagira ati nkunge we reba udufaranga nkorera akagira kompuregisi udufaranga nkorera buse koko reba umugore wanjye ukabona nyine afite kompuregisi ariko ni amajwi ya satani buriya satani yashaka kwinjira ntabwo ajya abura ahantu yinjirira mbese umuntu ntiyabuze ibyo kurya nta siteresi afite mu rugo kandi mu bundi hagati y'urugo rw'abashakanye urugo ntabwo ari urw'umugabo gusa urugo ni urwa bose nk'uko bagiye gufatanya kurushinga ndumva rero nta kibazo yari akwiye kugira ahubwo niya satani nyine yinjira akabona arambwiye ati ndagiye kwa mama kuko ntabwo atari ikibazo nta mugabo ugenda ngo ajye iwabo kwa mama we ngira ngo murabizi yajya ahandi handi niyo mpamvu mbabwira ngo satani arinjira kandi satani afite imbaraga ahubwo tudafite umwami yesu burya yadushobora akanaduhindura ni ukuri rero yagiye gutyo nanjye ndiyakira ndatuza ariko nkomeza gusenga imana kuko ngewe hari igihe biba ngombwa ukavuga se uyu mugabo yo mu banya avuga ati mugabo wanjye ngiye afite ikibazo cye n'iki hari n'igihe iyo yinjiriwe adashobora no kukumva ushobora kubibwira akumva ko biba bimvase mukabwirana nabi ariko iby'imana yo mwijuka ukabibwira ngo mana bimeze bite iguha amakuru yizewe kandi ikumara n'umubabaro urumva niba ubwiye umuntu ngo ndubatse urugo rumaze amezi angahe rurasenyutse ntabwo byoroshye kubibwira abantu mvandi abantu baguherekeje ngo babwire ngo ibi n'ibi muganga nawe ntabwo ushakaga ibyo bamubaza yajyaga mu rugo gutyo pafu kuko mabukwe wanjye turakundana umuryango w'umugabo wanjye turakundana urumva nabo baramubazaga ntacyo yabasubizaga yahitaga agenda afunga akira akaza kabihora akibera mu rugo gusa nanjye bakayoberwa iby'iwacu bakicecekera rero nanjye bambaza nkavuga nti mwiturize imana ntizikorera uko niko najyaga mbwira abantu kuko urumva nta busobanuro twari twari kuba dufite byaje kubaho rero muri icyo gihe urugo rusenyuka imana inyereka inzira biri gukina biturukamo
ngira ngo we nagendaga mbivuga yageze imama kuri rambwa ati ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomere biruhije utamenye aho hano yageze igihe cyo gutabaza imana iranyereka koko ahubwo nubwo yagiye satana akamujyana gucyo yashatse kugira nga nyice mpora n'urugamba rw'abarozi baranyica ariko abantu bose batekenitse bajye bagenda barebe bumve ko mbabwira ko imana yagikomeye kuko imana yaranyimanye kandi nayo indindira umugabo aho yagiye imurindira muri ibyo arimo ndituriza none byaje kugera aho ngashize nk'iyo myaka itatu ubwo imana igusubiza baratagangaye ari igihe byageze nyuma ikajya mbwira ati ko bwanjye nzabyikorera byageze hagati no hagati kuko hari igihe banyoherezaga nk'ibintu bakanyohereza nk'ibintu bagacana mu nzu bagashaka ko numira mu nzu ariko imana ikambwira ati byuka nkwereke ikajya mbwira ngiye n'ijwi bana b'Imana bumva ijwi ry'Imana murakomeye mufite umugabo ukomeye kandi uwo mugabo ubabwira azabarwanirira niyo mpamvu rero buriya uko waba uri kose iyo usabanye n'Imana iguha ayo makuru yaguha amakuru ukagendana n'amakuru uzi ibiguhiga ukanabimenya ukanabikwereka ibyo byose yagiye inyereka hari ibintu byinshi yagiye inyereke yanyeretse ibintu ntabwo nabivugiye kutangamaza amakuru nyereka abantu uri ku uyu munsi baramwaye nabo barabizi kuko njya mbara nkabaga ntabwo mubona ko mwamwaye ndabibabwira barabizi barabara abarimu bacu bacisha izo nzira bagasenya urugo rwawe bashaka ibyo bagamba harije biho ngo mwana zadera zigasenya urugo ba mama mube maso mwirakara ngo mureka kura ngo murakara aho bamwashakanye mubo babarire satana ajya yinjira kandi afite abakoresha kugira ngo baze babazengereze iyo mutabaye maso rero buraro uragenda burundu cyangwa se iyo mutabaye maso bakuzanira ibyaha bakujugunya mu byaha mugabo aragenda akamukoresha ibyaha nawe akagukoresha ibyaha niyo mpamvu nshaka kukubwira ngo aho ngaho byasaba guhagarara kandi Imana ikambwira ati ku bwanjye nzabyikorera mbese yabonye urugamba rukomeye imbwira amagambo ari muri Yesaya 48:11 irambwira ngo ku bwanjye nzabyikorera ntacyatuma izina ryanjye rituka ayo magambo nanjye yabwiwe n'Imana yanjye ese itayambwira muri wana nari kuba uwandi Yesu yarakoze yabyenje neza yarambwiye kugira ngo inkomeze niko ntari njyenyine kandi Imana yarambwiraga nkumva ndakomeye mbwanjye nabwaga nta kibazo sheri ngo yigendere nubona n'undi mwiza uzamushake buri se Imana yabyemera hari igihe abantu baba baza bakokega ngo baramushaka kandi ntibaza aho yavuye ntabwo baba bazi impamvu Imana yabahujije abantu bakinjira bagashaka kujya kwinjira mu masezerano atari ayabo batazi uburyo bayicayemo bayinjiyemo bo bagashaka guhirika ntabwo byashoboka nawe uhirika ibintu Imana yiyubakiye ntabwo bijya bishoboka wabihirika ariko ntabwo wabiheza kuko urebye nawe ukabyiruka n'inyuma wabisigamo ubuzima ubwo yaragiye amara imyaka ingahe yaragiye amara iyo myaka itatu imyaka itatu urumva ni mu kwa munani 2022 urumva twasubiranyije ubundi ku itariki 19 z'ukwa kabiri ngaho namwe mu bari nyine cyari gishe ku itariki 19 z'ukwa kabiri ni hafi muri iyo myaka itatu ni hafi muri buri ari muri izo ntamba ari muri izo ntamba baririya nanjye mbahangaha wowe nawe uri muri urwo rugamba ubwo ukiri kwa mama wiciye muri iyo myaka itatu nkajya numva njyewe namuhamagara nkagenda tugahura nkongera nkitahira warabikoraga se waramuhamagaraga yarambwiraga nabi noneho kubera umugore wanjye buriya ukunda umuntu uramutinya ntabwo umubwiye ibyo ushaka byose yigeze ambwiye nabi sinzongera kumuhamagara akamuhamagara ati ntuzongera kwirwa untesha ugutwi buriya ukunda umuntu uramutinya ntabwo umubwiye ibyo ushaka byose pe ndakubwiza ukuri ukunda umuntu ntabwo umubwiye ibyo ushaka byose uvuga ibyo wabanje gutekereza noneho njyewe ndavuga ati reka mwihorere pe namwihorera ariko nkavuga ati nkeneye kugira ngo njye mu nzu y'Imana impindure nubake nshikama buriya hari igihe uba wumva ukavuga ati se kuki ntubaka buriya Imana ni nziza buriya ni mpamvu abagabo benshi basenya nuko bigira mu tubari ntibabone umwanya wo kujya gusenga iyo ujya gusenga Imana iraguhindura hari ibyo ubona Imana ikabigukuraho ibyo wowe byari bikurimo ikabasha kuguhindura mbese iyo abantu ajya gusenga umugore wanjye ngo tuwakubitanire yaje nanjye naje kandi nta gahunda ze n'abagambanzi nagendaga ukwanjye nawe akagenda ukwe akajya gusenga avuga ati Imana mbabarira none umugore wanjye we yarambwiraga ngo nigeze kumuhamagara arambwira ati ahita anyandikira mesaje yangaga yanze kumfata ngira ngo mubwire uko twazabigenza ngira ngo mubwire azaze tujye gusenga yanga kumfata anyuza mesaje ngo uranshakaho iki ndavuga ati atantu noneho arangije ahita anyandikira mesaje ngo niba ushaka yuko twongera gusubirana
tuzakoresha ibirori umuryango dutumire inshuti n'abavandimwe natekereza amafaranga atumira abantu muri ibi bihe nawe urabizi urumva iyo message ntuzongere kumvugisha ndeke umva birakomeye yego yararababaye cyane yego ariko birumvikana n'abandi bakambira ababaje umugore wawe no mu rugo bakabimbira ndetse gahita bandika kanago sinjya nkunda abantu njyewe sinjya agira amagambo ndi umuntu uceceka ibyanjye no mu rusengero bibaye babaga ngo kumbi kumbi wari ufite umugore ukabura ucecetse gutyo gusa icyo utavuga ngo tukugire inama bavuga oya ntabwo njyewe ibyanjye nkunda kuba success outside bisekreta in my heart no bavuga oya we ariko hari abantu bateye batyo nibyo ariko mu nyine ubukeneye counseling kugira ngo umuntu oya oya ibyanjye imana izabyikorera kuko ibi ibyo mba ndwana nabyo nanjye mu mutima wenda ntabwo umwe w'abana b'abanye umwe mwabishobora imana izabyikorera kuko umwana w'umuntu waza ukabimbwira nkagenda bigakunda mwatwicaje muri abantu batanu ariko no imana itabikoze ntibyakunda kuko navugaga ati ninjyayo n'ubundi ndongera ngende yes ntawe cyagiye nibwo rero nyine nasengeraga resitation ntabwo nakundaga gusenga cyane n'umwanya urabizi ibintu byacu twize umuntu ukababonye ikiraka muri hoteli agiye gupagasa utabona umwanya urabizi mu mahoteli n'amaweekendi biragoye yewe urabizi ukaba barampamagaye umwanya napanze kujya gusenga nkaba ngiye mu biraka biragoye ariko nundi avuga ati ok noneho ngo byagenda kose nzaza niba nabona n'ikiraka nzaza ngisiba nigire gusenga buriya iyo udasenga hari ibintu byinshi bikurwana bikaba bigupushinga wabona amafaranga wenda ko nkanjye niba icyo gihe nta muntu nabaga mpahira naba ugombaga kuba nabasha kubona mu dufaranga ku ruhande nkavuga ati nakagombye kujya ku abandi bakancuka guhita utwimera akantu mana uve mu ntekerezo ziba ziri kure uriya ngiye kuva kera namye ntekereza uriya mu rugo mu bana b'iwacu na mukuru wanjye nta mvi afite ariko ngiye ndazifite kubera gutekereza cyane gutekereza imibereho yanjye uko nzabaho ubwo rero niko nagiye gusenga nkajya nsenga ku cyumweru nkajyayo naba ntabonye n'ikiraka nkajya gusenga ku wa gatanu kwa pakingi nkagenda nkasenga umugore wanjye sibwo maze amezi agera nko muri arindwi si ibi bizashoboka we cyangwa nanjye nishakira undi mugore ubu ibintu uzabihoramo cyangwa ubwo rero ukiri mu gusengera kandi nkavuga ati n'umugore twashaka nashaka nawe nawe ntibyakunda nawe nazajya muto njya mbyiyumvamo nkajya muto kuko kararisa ndamukunda pe najya mu rusengero no mu nzira nabonaga umuntu uteye nk'umugore wanjye nawe narabimubwiraga sheri urumva nkamubwira ngo ahubwo umva nabona umuntu ni izina ry'imana yo mu ijoro nabonaga umuntu uteye nk'umugore wanjye yego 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 narakanuraga cyane uriya si we none no mu rusengero nicaraga ahantu imbere y'umuryango hirya gutya ahantu bancaho gutya ndebe umugore wanjye hari igihe azaza gusenga niyo nzamufatira nkamubona nkahita amuporofita nkamuvugisha wenda nkongera nkamureba isura ye yazaga rimwe na rimwe mbega ni kwa kundi wicara utegereze yesi igihe azazira ni ukuri pe ndabikoze ukuri mw'abantu iyo ukundana n'umuntu satana abyivangamo pe ntabwo nakubeshya hari igihe bikuzira nkicara imbere y'umuryango ebana najya kubona njye yancagaho umureba umugore wanjye nyine ntabwo wajya guhaguruka mu rusengero ngo ujye gusuhuza umugore wawe ikara mu mutima noneho n'abifite uburenganzira yarambwiye nabi nkamutinya ntabwo byibura basi nyireba igishoro cyanjye ukuntu ugicaho nkireba akancaho umureba agatambuka akagenda bakamuha ibyicaro aho hantu ntabwo ntakuraga ijisho ni ugusenga si ubwo nasengaga numva nicaraga ameze ngo ijisho ritavayo nkakomeza nkamureba umugore wanjye
gihe cyo gutaha cyagera najya kumvica ngo uranshaka iki nizanye subira iwanyu nkahita mbebera ngo nkaba imyaka itatu kugenda muba muri ibyo bintu imyaka itatu hanyuma rero ejo bundi rero ejo bundi tuyakora tubona bicitse ntabwo byo bya ubwo bya urumva nyine mwahuriraga mu rusengero rimwe na rimwe ubwo byibuze tubashije kugira ishusho tubashije kumenya iyo niyo byavuye ngiye ntabwo nari nzi yuko mwabanje jo kubana mwabanje kubanaho nanyine ni abantu bamenyani aho ngaho gusa barabahuje pasteri bwa mbere na mbere yarabizi yuko mwari umugore n'umugabo ntabyo azi kuko nanyerega ntabwo yaranze buriya ni kuri arambonye nawe yego umva tubwire uko byagenze gutse pasteri mpamvu abantu benshi bafite impungenge ngo wenda basaga yarabizi ngo akaba ari nk'ibintu mwapanze ngo ibiki n'ibiki warabibonye ko abantu bajya banabivugaho ariko kenshi ntabwo benshi bumva umuhemana muri komanteri mbambibona ko benshi babitekereza ukundi kuntu nk'abagabo babitekereza ko ari ubwesikoro cyangwa se bakumva ko ari umupasiteri w'ubwesikoro ariko ndabamara impungenge ku giti cyanjye ko ni twebwe urugo rwari urwacu niyo mpamvu iby'umwuka bibonwa n'umwuka nubwo ngiye mu nzira ntabwo wari kubimenya none siko nabo ku kazi batari babizi ku kazi mu nzu nkoreramo bo barabizi ariko abantu dukorana hirya hanze bari bumva ko mbanye n'umugabo ari ibyo nyine urumva igihe ibintu twahuye nabyo ntabwo byari byo gusakuza ahubwo byari byo kwambara imbaraga tugatabaza imana buri wese agatabaza imana ku giti cye ahari satana dutatanyije ariko ntabwo twigeze twicara njyewe narasenze nkomeza kwegera imana cyane naba ndi mu nzu nkasenga imana ikambwira kugeza ubwo hari ahantu mwabibonye nari ngeze hahandi naniwe mbwira imana ngo mva rero mana ni urugo wampaye ndaruguha rero ujyane buriya nari ndimo kwiyakira na divorce nari ndi mu nzira zo gushaka divorce nari narahere mu bayobozi nagiye no kubaka divorce n'impapuro ndabifite ubwo byahisaga kujya ku karere kuko numvaga ariko ni kuri umutwaro ugasenga imana ikagumya ikakubwira ariko wagera wowe ukagigeraho ucike imbaraga zigashira ndabibwira ngo mana ngaho urugo rwawe rwijyanire bararumpaye rwijyanire ko n'ubwo nanjye nabwiraga ntishakire undi mugore uzabona mukundana muzashakane gato buriya hariya bavuga ngo twari twabyumvikanyeho ndababwiza ukuri abantu mudukurikiranye yaba twabyumvikanyeho nari kubwira umuryango wanjye ukaba uhari nkategura amafaranga tukajya kubakira niyo nari gushaka n'umugore wanjye niba twe twabyumvikanye ntabwo twari kubura n'ibihumbi 50 tugafata umuryango wanjye nta n'umuntu n'umwe mu muryango wanjye wari uhari nawe ibyo imana yakoze n'uyu nguyu habe n'umuntu n'umwe mu bakorana ahubwo baratunguwe kubibona ngo ibi bintu bibaho komanteri nyine ntabwo zabura yego none se naba twarabiteguye nkabura na mushiki wanjye mfite umuryango hakabura koko ntabwo bibaho niyo mpamvu abantu bibaza ngo gute ngo mwaba mwarakoze biriya nta n'umuryango wanyu waje nyine ibintu byatunguranye byakozwe mu nzu y'imana ntaho byabereye rero icyo nshaka kumara abadukurikiye impungenge byarabatunguye ababikurikirana ariko njyewe cyangwa n'umugabo wanjye ntabwo okeye n'umugabo wanjye nawe byaramutunguye ariko njyewe ndahamya ntashidikanya ko bitantunguye gusa imana ajyaga imbwira ngo ku bwanjye nzabyikorera ntacyatuma izina ryanjye rituka noneho icyo gihe ndi kwaka divorce nabwira ku mugabo nti genda ushake wishakire uwo ushaka ubwo muzakomezanye kuko natekereza nkavuga niwe nda gusubiza mu buryo bw'umubiri nkavuga nti wasanga umugabo wanjye hari bitamushimisha wenda hari ibyamunaniranye nkavuga nti hari ibyo wenda ntakoze uzashaka undi mugore mu bishobokane mugendane mu rugendo ubwo ni uko nyine ariko imana ikavuga ati nzabyikorera noneho mbabwira ndi kwaka divorce nararyamye rimwe ndabibwira ngo mva rero mana wanjye urugo rwawe ndaruguhariye ni wari umpaye kuko njye umugabo ntacyo nari ngomba kumubwira yaramuhamagaraga sinshaka kuvugana nawe ibere mu byawe igumire mu byawe ngenda cyakomeje urugendo ndavuga nicyo koze icyo nzakorera urugo rwawe nzaruhagaramo nzaba intwarikazi niko ukunda akunda kumubwira nawe arahari kandi nagomba kuba intwarikazi ntabwo nagomba gusakuza ndangije ndavuga nti mana urugo rwawe rwijyanire nkimara kuyibwira gutyo natura ngiye kubona mbona ndarota ndota ngo mbona nabyaye umwana njye n'umugabo wanjye noneho ngo mbona ndavuga nti mbona nabyaye umwana ikibebe cyiza kinini ndangije ndamuhamagara ngo sheri ngo aragakanzu nabonye ngo araka 15 hari n'aka 12 ariko sheri nashimye aka 15 narabikubwiye sheri wanjye ndangije ndikwiyakira imana ngo nirujyane ndikwiyakira divorce nasezeye rwose urugo rwawe rugumane ngiye kubona mbona imana ikunyereka konegisiyo ko yanjye nawe dukomezanya urugendo twarabyaranye n'abana
narabyutse cyane nimpita niseka nica ku gitanda cyane ndiseka ndabwira Yesu we none urantangaje ikinyereka kuko niksiyo ikihari ndanjye mutanduka mu gitoro nkimara kubona iyo yereko mitanje kumusoza ahantu nkunda gusengera kuri bankwa ngo tabare uwo musoza tuye impande yanjye ndagira njya ku murugo ndabwira ngo mana none urantunga ibi nibiki nkoreye irongere umuntu ituma umudamu rasa aravuga ati wa mama we ati mana asubira mujyana ibyo simana yambwiye irambwira ngo imana urugo rwawe niza rugusubiza ngo kandi za kugira ukomeye imbwira ibintu byinshi ngo kandi uzafasha benshi unyabwawe uzafasha benshi kumbe bwa ruhamye imana yajyaga indemere birangije rero imana yambwira ngo izabyikorera ndatungurwa ndicekera mbwira abantu ko se iko imana ko nayisabye divorce nkavuga ndashaka kutaruka n'urwo rugo ikantu ibindi bako se mana urancaka hiki irangije kugira yongeye kamwe ati nzabyikorera rero kumbwira ngo izabyikorera nagize ndavuga nti imana rero ko none uranyemeje kuzabyikorera mbwira n'abayobozi bangira ikipapuro ndavuga nti nyamara imana izikorera ibyanjye nditoreza ngeze ndabwira ngo mana niba uzabyikorera ndashaka kuzabyikorera ku mugaragaro reba ukuntu nasebye abantu bose bazi ko ntabana n'umugabo ndabibwira ngo mana nidusubirana sinshaka kuzajya kwa kundi yagendaga ahita bwa mbere twaratandukanye arongera atazamye barazagaruka urumva agarutse mu ibanga agarutse mu ibanga ndavuga se ubwo agenda nabwaga ko atakongera kugaruka mu ibanga ngo nzamwemerere kuko ibyacu byose byari byaramaze kujya hanze ndavuga ngo mana mu mutima ndavuga nti niwemera ko dusubira ntabwo nshaka kuzasubirana kwa kundi aza kwanza nabwo ajya ansaba ngo aze mu rugo ndabwira nti reka reka ibyo bintu ntabwo mbishaka bigumaho na mama mabuka akambwira ati waretse umwana akaza mugati ko agukunda ati waretse umuhungu wanjye akaza mu rugo ndabwira mama ibyo byarangiranye n'igihe nakomeza aho ngaho nanjye ndacyakomeje urugendo niba ngombwa nabona n'uwashaka azashaka urumva nari naye pasiteri ngira ngo muzakurikirane ajya kunsezeranya yavuga ati wari wari yakiri hari ndakandika video ka mbere yasohorejeho amagurutse ubundi katari karadusezeranye nibwo yavuze ati wari wari yakiri kandi koko ntababeshye nari nariyakiriye imyaka ingahe n'imyishuri umugore nari nariyakiriye neza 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 ndangije rero ubwo ndavuga se ndayibwira ngo mana niba wemera ko tuzasubirana tuzasubirane kandi dusubirane mu mbaga nyamwinshi kugeza ubwo umugabo yize kumpamagara ndabwira nti wowe ntabwo twasubirana kenyege imana nabikoze bikanemera ntabwo twasubirana kenyege ntikega utumiye nk'abantu twicara nk'ahantu uvuga twakicara nk'ahantu nk'ahantu cyangwa twicara nk'ahandi hantu runaka tugatumira abantu abaduherekeje mu birori byacu abatuze nk'abantu bari bagiye gushinga urugo tukababwira mbese tugashyira ibyacu hariya numvaga bizarangira ku mugaragaro ariko nanamusabye narigize no kubimubwira arabizi ngeze aho rero njya ku rusengero ndavuga ngo mana uhora umbwira ngo uzabyikora nunabyikora rero ntabwo nshaka urugo rwo kugira ngo tuzasubirane ako kanya ndishimira ko ndifuza ko niba uzanabyikorera kugira ngo nzamenye ko ubikora erega nanjye imana ni nk'aho nayo nayitegeye ndavuga kugira ngo nzamenye ko neza ko ari wowe ubikoze bitazongera gusenya ndavuga ngo kereka wemeye tugasezerana mu nzu yawe kuko ujye unyereka kenshi nkukorera kandi ukanyereka nkukorera mfite urugo kereka wemeye tukazasezerana mu nzu yawe niko ukuntu nahoraga ntekereza noneho kanga mbagarukira ahantu gatoya kuriya mwanya pasiteri duhagurutse nari ndi gusenga mureke mbabwire ndabwira abantu basenga ni usenga ujye usaba neza usenga usaba usabe neza imana izagusubiza ngewe mbabwize ukuri n'umutima wanjye aho nari nicaye ndi kubwira imana ngo mana ndakwinginze niba ushaka kuzansubiza urugo rwanjye ndashaka kuzansubiza urugo rwanjye ruciye mu nzira z'imana tugasezerana imbere y'imana ko nari ndi kwatura uko ni ukuri k'umutima wanjye gusa imana yarantunguye ibi bintu yarantunguye gusa imana irasubiza kandi irumva nari ndi kwicara mbivuga mvuga nti imana urugo rwanjye ndashaka ko tuzasubirana mu mbaga nyamwinshi kandi ndashaka ko tuzasubirana dusezeranye mu nzu y'imana nkubwire kuzi hari ukuntu muzajya mubona pasiteri iyo agiye gusenga iyo agiye guhanura kwinjira muri rezo yo guhanurira abantu nk'uko cyane cyane ziwe arabanza twagira igihe cyo gusezera ndavuga nti imana atura ibyiza hari ukuntu tugira igihe cyo kwatura twatura narahaturaga ndavuga ni mana ndashaka ni kuko imana yamaze kunyemeza urumva ibyo byose ni ibintu yanyemezaga kandi kanyemeza kandi ko ubwanjye nzabyikorera ibyo byose nari nzi ko izabyikora kuko yarabinyerekaga ndangije ndatura ni mana n'ubikora niba ari wowe uzabikora kuko kugira ngo umenye ko ari wowe uzabikora ndashaka ko uzadusezeranya tugasezerana imbere y'imana niko ntiyaturiraga noneho ku buryo ntazajya kuvuga ngo wenda ngombanye n'umugabo tudasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko kuko najyaga mbona imbuga nkimara kubona ibyo mbere y'uko urwo rugo rutandukana nababwiye ko nabonye iyerekwa mbona abanyamakuru bari kumpamagara ndi kubwira abantu ubuhamya mbona isi yose ibihugu byose binkurikiranye biri kundeba nko ku mateleviziyo cyangwa na hehe gutya mbona bankurikiranye nari narabibonye ibi byose ndi kunyuramo nari narabibonye mu iyerekwa rero nabonaga ndi kubinyuramo ariko icyo gihe mbana n'umugabo bivuze ngo nawe ubwira ngo mwana niba ushaka ko tuzasubirana ndashaka ko tuzasezerana n'imbere y'imana ku buryo nta bintu by'ibizinga bizaba bikiri aho ngaho yego ariko ukura mwabibonye naratunguwe
rero byanje nabibwiraga imana mwibanga urumva ninge nayo twihereranye cyangwa se nta wamenyaga ibyo ndi kwatura umushumba hari mu rusengero nta nubwo yamenyaga ibyo twatura umushumba hari umubajenga abantu bari mu rusengero rwawe nibanga ntago yabimenye ndabizi kuko urabona abari mu abantu benshi cyane buse ntiyabamenye ntago yabivamo ndabaza abaprotocole afatanye murimo cyase cyane ko ngiye nakunda guhasengera inshuro nyinshi nago nakunda kujya guterana inshuro nyinshi ngiye ngira kazi kamboha bivuze ngo ni kabiri mu kwezi buse icyumweru kimwe ndakora ikiri cyumweru nkasiba cyangwa cyumweru nasibye nibwo njya kwidadabiriza hariya nkajya kwisengera kwishakira amavuta ikiri cyumweru nkakora ikiri nkasiba nkajya kwisengera hariya urumva icyo gihe wazamenya abo bantu ntidukorana umurimo ngiye njya kwiteranira ngiye kwivumbira amavuta ngiye kwivomera amavuta azantunga muri iyo minsi muri iyo minsi niyo mpamvu iyo ngiye mu nzu y'imana buriya ntabwo mba nshaka kureba ngo abangaba ngo ndebe ngo abangaba ishwi mba afite uwo ntumbereye kandi niyo mba ngiye gukurikira rero bivuge ngo nakurikiye imana ndayibwira ngo mana gusa imana irarantunguye ni nama mpamvu nzayikorera mu buryo ishaka aho ngaho imana izandinde gusibira izame kuyikorera mu buryo ishaka kuko nasanze namaze kumenya neza ko ntari uwanjye ngo nigenge impamvu babwiye ngo namaze kumenya ko ntari uwanjye ngo nigenge ibintu byose imana yansezeranyije iri gutangira kubisohoza kandi ibintu imana inyeretse irabisohoza hari igihe imbwira ngo kuki nkwereka ibintu ukabipinga hari ibintu izi kumbwira irabipinga irangije ihita imbwira ati ndamuzanye kwereka ukuri kera tugitandukana ahita aza ibyo imana yanyeretse ibikoza ku mugabo wanjye ibyo ntabwo twabibabwira n'ibanga ry'urugo rwacu ntabwo twabibabwira itangazamakuru n'ibanga ry'urugo rwacu nyirizina icyo gihe muri cya gihe cya mbere cyo gutandukana agenda yongera agaruka rero hari igihe yagarutse kugira ngo ambwire ibyo yarambwiye ndanamubwira nti nubwo ugarutse ntabwo ugarutse ugarutse serivisi ndabikubwiye narabimubwiye ni imana yabikuzanye kugira ngo kuko ari ibyo imana yari yambwiye yari imuzanye kugira ngo njye abisubiremo hari ibyo imana nyibwiye n'ijwi ndabipinga irambwira ati kuko bipinze ati ngiye kumuzana kwereka ukuri ibyo utemeraga nk'ukuri kwereka ukuri kandi ibyo imana yarinyeretse niyo mpamvu nibyo binyemeza ko ibintu imana imbwiye izagenda ibikora kandi ibintu nsabye imana irabikora ni kuri rero yabikoze pasiteri ni umunyamwuka ngewe nagiye kwisengera nidadabiriza imana ariko kandi imana ikambwira ngo izabikora iyo imana ikubwiye ngo izabikora ntabwo umenya ngo bizaca he imana nticibwe inzira ibyayo ntabwo wamenya ngo bizabicisha hehe iyo igiye kubikora ntibura ahigusurira uri kubwira ngo nzakugaburira ishobora kugira ugasonza ukajya kubona ukabona umuntu utakuzi utanazi nguko ukuntu imana kera yajyaga ikituyobora buri kamwe ati byuka fata bintu n'ibifata bintu genda kwa runaka ikanyereka nk'aho ntazi rero abanyamwuka abantu baza kugura umwuka w'imana babasha no kumenya ayo makuru kuko umwuka w'imana ukwereka aho utaruzi ikahakugeza umwuka w'imana ukora ibintu ukabona nyine bigiye mu buryo nguko ukuntu ibyacu yabikoze nk'uko yambwira ngo izabikora njya gusenga ntazi ko umugabo ari mu rusengero n'ababeshya bayana imvune kwa mabukwe ahubwo ibintu byatunguye abantu barambwiye ati se mwari muzi ko muri bukora ubukwe ni se kubera iki ati se ko wambaye neza nayo yambaye ariko nanone buriya narwanye narwanye n'amajwi mu mutima muri kara kanya tutarinjira mu rusengero njye nabyise mu gitondo njya muri saro kurambuza umusatsi ndakurambuza ndavuga ni wenda mbashe kurambura uyu munsi nirwo akasatsi karambuye gusa ni nasukuye ndangije ndavuga ni mukecuru ndajya ndagusura mabukwe ndavuga mukecuru ndagusura ko ndatabukwe yari amaze iminsi arwaye mu bitaro noneho ndangije mvuga ko ntibujya gusura mabukwe ariko mvuga ko ntibugere hagati nka saa yine saa sita nkigira amateraniro kuko amateraniro yacu hariya atangira saa sita noneho barantegereza mabukwe arambura njya muri saro usangamo abantu benshi urumva saa tanu ukuntu ibyanjye atangiye kubyica mbona ndavuga si biragenda gute bankorera muri saro baranje kunkorera muri saro nari nzi ko ngeze saa sita ndaba naranje kuganira no kwa mabukwe nigire gusenga ndababwiza ukuri navuye muri saro saa sita zizageze zarenze noneho ngo data ko yari yicaye muri saro bamutere ko yararembye yaravunitse yanambiwe aho ugira ati gusumba ukazana mbona utaje reka njye kwiryamira mu ntero njye kwiryamira ubwo ngubwo ndagenda njyayo ubwo urumva nagiyeyo gusipoza kujya gusenga njye nabyihoreye urumva nari nakererewe agomba gusura umurwayi data bukwe ni umurwayi nyine ararwaye kandi agomba kujya gusenga kandi amatara azagera saa sita kandi ngezeyo saa sita n'igice saa saba kwa mabukwe ari mu byo gusenga nari nabishyize ku ruhande ndagenda muganiriza ntabwo asubira ajya gusenga nshya mama nakerewe niko namubwira nti ma ni mu kadeye nakererewe twiganire turaganira ndabona ibyo gusenga ntabivuyemo noneho turaganira tuterasitori bambwira urugendo barimo n'iki ndabwira ariko ma ndumva ashaka kujya gusenga undi muti bajya gusenga undi muti muhayabyira ariko nakererewe reka twicare twiganire n'ubu ntago njyayo ndetse amatara natangiye saa sita dore bigeze saa munani ndangije umutima uragumye urambuza numva ako ndabwira ni njyewe mukecuru niko numva ijwi rimbwira ngo njye gusenga ko numva umutima uri kumwana ujye gusenga
umutima nkwanira mujya gusenga undi ubireke undi mujya gusenga undi ubireke niko nahanganaga nuko nguko umutima wanje ngeze ambwira mama ndabuga nti ma ngo byageze saa 8 na 10 hafi saa 9 zibura nk'icumi nabizi nayo byo kwisaha ngira mama ndabuga nti mukade mwita mama mwihangane niwe mama uyu munsi mfite niko nasabye imana ndabuga nti ma mbabarira nti ndumva ngiye gusenga ntunamerekeze niko namubwiye ngo yego reka nkwerekeza arambwa ati ndemera ngiye n'ibirenge ndi kankwerekeza ndi kumva umutima umbwira ngo ngiye gusenga ngiye kwisengera nikari nkumerekeza araguruka ariruka ariruka angeza ahantu hari moto ndabwo ntihubwo genda rega ubwo yageze saa 9 none se niba amaterana atangira saa 6 njye wageze mu rusengero saa 9 ni imbaraga z'Imana zahakoreye Imana kumbi yagira ngo idukorere ibyacu nanjye narumiwe njye aheraho Imana wirumva kwinjira mu materaniro abantu bose bicaye bagiye no gusoza habura gato ngo basoze ndagera nicara n'umugabo wanjye sira gusa umugabo yari yambwiye nijoro arambwira ati se wowe ura ati uraza ryari nako se nge nta gahunda ufitenye nawe uyu wese nashaka no kuvugana nawe ko ntago twavuganaga ubwo yageze uhamenye ubwenge yarankoga nkoga nti ura nta gahunda ufitenye nawe rwose ibyo hoya nta gahunda ufitenye nawe tudashwara se ntanakubare n'umaso yawe ubwo yakubazaga kuza hehe nyina ambwira ngo ariko se ngo uraza ryari uya mu rugo yambazaga ngo ubwo ndaza yo ryari ubwo urumva yagira ngo ntegereze ntago nanzi ko ari byo gusenga arangije abwo nti gahunda zanye nawe ndabanje kwisura muzehe nta gahunda ngifitanye namwe nta gahunda afitanye nawe aha aranyihorera ngiye n'ubundi nasanze ntawe uhari ariko nago nzi ko yagiye gusenga ndagenda njya kwisengera ndisengera ndisengera ubundi bavuga ati rambirwa ati ibyo rambirwa ati ibyo rambirwa ati ndarambirwa ndavuga nti mana niba uzamura urugo sinshaka ndashaka urugo rusezeranye nuko nicaraga niho rambwira mana ngo uzabyikorera igihe uzabyikorera uzamura urwo rusezeranye kandi mana igihe uzabyikorera uzatere mu mugabo icara mu bantu gutya ibi bintu byose naremagarega ni ibisubizo byacu uretse twicaye mu masezerano rero nagiye kubona mbona pasiteri ahantu uri mama umwe umama umwe ngira ngo bakurikiranye iki kiganiro mbona ngiye kubona mbona ahaje guhanura kabiri hari ukuntu yari mu mwuka w'imana uhita ubona ko yahindutse ukuntu ajya nka igihandi nari niciyemo noneho nkajya ndeba n'inyuma ngo ndebe ko hari umuntu w'inyuma agiye guhanurira n'ubundi aba yirebera nk'ahari ati wowe haguruka ubwa mbere bazaza kubibona apana kiragi hari abadusezeranye ko ako gace bagacishije ukundi kuntu ku bindi ku yandi materano yari yarangiye ndahaguruka arambwa ati gucya na gucya na gucya na gucya ati bibyimba tubona ubwayo byimba nti ndabizi hari ibyo nasengeye ndabimena ko hari ibyo dusengera twiga tukabisenya eh hari ibyo dusengera tukabiritura buriya bikanareduka rero ndangije ndamubwira arangira arambwira ati ati hagura kajya imbere hariya ati nsenya abazimu kuko urumva abazimu buriya tuba duhura n'intambara duhura n'imyuka mibi ituruka hirya no hino utamenya ngo ituruka hehe ariko kubera Yesu wenyine agatuma dukomera tukagenda akaduhisha ntawabimenya arahamagurutse kuri aragira ati nkigera imbere ngo yajya gusenyera abazimu ati ko mbona umugabo wamwe atandukanye ati ubwo arambwiye ambwira iyo mesaje yanjye aranyungura ambwira indi mesaje yanjye y'uburwayi bwanjye ndavuga nti rwose hari ibyo namenye ndabizi amakuru ndafite ko hari igihe iyo umuntu arimo reza akubwira ibintu nawe wiziho uzi neza buriya rezo umuntu akubwira ikintu wibonera iyo umuntu ari umunyamwuka aho nibyo turi kubaza ngo wise bimeze bitera karaka hageze aragira ati ko mbona umugabo wawe muri aya materano ati ndabona ati wa mugabo yagiye gucyaje bagiye mwuka ati wa mugabo ko nkora muri aya materano njye sinarinze aho umugabo yicaye sinarinze ko ari mu rusengero kumbesha ariwe ngo yarambonaga kubera ko umugabo wanjye urumva mutabona asobanuye ngo yambaye iyihe myenda nanakubeshye sinarinze ko umugabo wanjye ahari arampamagara ubwo aramuha ati wa mugabo we ati bite aturiye ko ndi kubona moteraniro ati ndi kubona moteraniro asa n'ugiye kubaza imana icyerekezo yicayemo umugabo arahagurutse ndumirwa sirenze ko umugabo nanjye araho nuko niko urabyagenze turasezerana uwo mugabo arahagurutse arahaguruka araza ati nibyo nasengeraga ariko umugabo wanjye arambwira ati umugore wanjye mbere nyine mu gihe kindi mpashize nk'umwaka ngiye amaze nk'umwaka navugana nawe ngiye nari maze nk'umwaka navugana nawe ntashaka no ku na telefone nawe yabonaga nkasharirirwa nk'uwari umuravumba kubera ko hari igihe wumva ko ibyo bintu utagikeneye kubyumva ukeneye kumva icyo imana igushakaho gusa byonyine kuko kubyumva umuntu ashobora kukubwira ibyo cyangwa se akakubwira ibintu biri imvasi rero niyo mpamvu mbabwira ngo ibyacu pasiteri yabibonye kuriya mwiyerekwa kandi pasiteri ni umunyamwuka nonese ko ngewe pasiteri uyu mugabo wanjye yifuzaga kuba yahora n'umushumba cyangwa se ngo umushumba amukoreho ntabwo wabibona rega utabona umushumba hano uraba ari abantu ngo ntabwo ushobora kumuhamagara upfe kwifata wenda telefone tuzibona kuri sikirini ariko pasiteri ntabwo wamuhamagara agapfa gufata telefone ushobora no kumushakaho ntumubone ntabwo byaguhenda ahari ngewe sinzi ibye nyine iyo ugize amahirwe yo kubona mu mwuka mu buryo bw'umwuka akabona ibyawe uwari kumbona ntabwo ari kumenya ibyanjye uwari kubona umugabo wanjye iyo ngiyo ntabwo ari kumenya ibyanjye twabaga twiturije gutyo gusa niturije ku giti cyanjye nawe witurije ku giti cyiwe
ibyacu n'Imana agomba kubyikorera arangije mwese barabahagurukije abone umugabo wanjye arimo hano so mwabigize mute narumiwe ngira ngo nabanje gutegekereza neza arambaga ati aturugo rwanyu ataburozo wabo nyerekwa urugo rwanyu baruzo buryo barabibona satana agiriye ariko akamenya amakuru yacu akamenya nibo icyuzo nabacyo niyo mpamvu abona kana ubye akamenya ko kaza akanyamugisha akahera karwanya akakivuka paka ubwo rero nange mbona bamugeze impande bamuhagurukije ko babwaranyishe buriya ko baburanyica mama twatwegeranye ndamubwira ati byanjye birasohoye ngo biki uri kumbwira ngo iki avuga ati buriya n'umugore wanjye byanjye bigiye kumugaragara ko namubwiye mva mbura aho njya nubi ku mutwe mu maguru uriya akimuhagurutsa njye byanjemo ndavuga ati byanga byakunda kubera nsanzwe mbibona ukuntu ahanurira abantu uriya nanjye arahita mbona arahita mbona mva numva umutima ushaka kumbwira ngo ninsohoke wakwigendera abantu baramvuga bakamvuga ntahari ariko nanone natekereza ninjya kugenda arahita avuga ati ngo nguriya aragiye noneho koko yakundaga gusengera abantu wenda bafite imyuka mibi wajya kubona ukabona wenda nk'umuvandimwe arasohotse agahita avuga ati mufunge nguwo mu mugaru umutima umwe ukambwira ati sohoka undi ukambwira ngo guma aho ngaho nubika umutwe mu maguru ndavuga ati karabaye umva nabuze iyo njya ni ukuri kose muze kubona umuntu w'umugabo agira ubwoba kandi ntawamukubise umva biba bihabanye nkomeza ngira ubwoba amujyana imbere aramubwira nkimara kuvuga ati ndimo ndabona umugabo wawe mu itorero ndimo ndabona aratangira ngo yewe mugabo mba ndahagurutse bwoba bwari bwinshi buriya ababibona bo bose iyo duhuye banze yambwira ngo kwese ko wari ufite ubwoba ntabugira ni ngombwa ntabugira ngomba kubugira da birumvikana iyo umuntu atunguwe noneho mu rusengero rw'imana mu bintu utamenyereye biba bihabanye ubundi sinjya ngira ubwoba n'isoni n'imbere y'imbaga y'abantu najyaho nkajya no muri stade nta kibazo imbere y'abantu benshi ariko burya imbere y'imana ukajya imbere y'abantu ababikora baba ari bakeya buryo kuko uba ufite ubwoba bwinshi cyane unasusumira ndagenda sinari mbimenyereye ngenda numva mu mutima nsusumira ndagenda nerekeza imbere umva sinumvaga n'ibyo mbega bavuga ngamunganire hari igihe umugabo yigeze kumbaza yigeze kunganiriza arambwira ati icyo gihe hari hashyizemo igihe arambwira ati wambabariye tugafatana akaboko ati tugashaka nk'umushumba uriya mushumba ko nabonye afite imbaraga z'imana ati tukamwegera wenda tukamubaza tukamubwira akadusengera wenda agasenya ibituma tutabana ko nanjye mba mbibona ko mfite ikibazo ndamubwiye ndibaza se gushaka umushumba ushobora kujya kumushaka buriya ukabona nyine ni nko kwikina ukuntu cyangwa se ukabona nk'ibintu bitari byiza cyangwa binagoye binagoye nibwo namubwiye ko se sheri niba ushaka kumusumba gusengera ahubwo se ngo ku giti cyawe imana nigira igihe igashyiraho iherezo izabyikorera izagenda ibihirika ibisiribanga kandi utume bigende neza niko nize kumukomeza ndetse n'umuryango warabimbwiye akavuga ati mwaretse ati wenda ati mugashaka nk'abakozi imana mujya mu bafite amavuta bakabasengera bakabatatanyiriza izo mbaraga zibatuma mudashakana ko mukundana mugakambwira ati ndagukunda ati ariko nanjye sinjya amenya ikintu kinjyana ati kandi iyo ntari kumwe nawe nta mahoro mba mfite ndavuga se ikintu se njye nkajya ngira ngo wenda ni ukunyanga hari ukuntu ushobora gusubiza amaso inyuma ukavuga ati wenda ushaka umugabo ni ukwanga no kugira gute akambwira ati ngenda gukunda nicyo njya nkunganireho umugabo wanjye yari irabinsabye kenshi ariko njyewe ntabwo ibintu byo kuvuga ngo ndafata cyane ko nta n'umwanya mpfa kugira numvaga kandi kubwira umuntu igihe kitaragera burya ntacyo wakora igihe kitaragera ntacyakorwa ariko iyo igihe kigeze nari mbizi ko imana igira igihe kikorera none se barabasezeranyije mwambaye n'impeta mwese bazi bamukiramo hari amusengero zavuye hehe bagiye kuzigura yaragize arampagurutse arambwira ati umugabo ndi kumubona ahantu atihaga kwa mugabo we arangije aratubwira ati urugo rwanyu aburozi bamaze kugira iyerekwa babona ko muri abanyamugisha bahita babatatanya
ati barabinjije ati kandi batatana mutanganye ati ntago mwanganye n'imbaraga z'aboro zizaruhagurukije kuko ngiye ubwange ndabizi urumva pastor ntabwo anzi nuko wenda pastor yamenye ko akona mpagurutse nariko ntabwo anzi n'umuganyirega nta muzi kuko abantu bateranira muharanaga babazi ni benshi abantu baba bari hano ni benshi cyane ubwo rero agira ati baruzi baraba tandukanyije aramaze tuba mugabo ati kuno mugabo ati tukuno mugabo ati cyane kandi nanyu mugabanye naramukunda ahantu hose turahuza ibyatubaho nibiriya mwabonaga ntacyo twapfaga kigaragara kuko twapfuye n'umugabo ngo tubyange ibinebe rekare nabyo ubwo urumva nuko adusezeranya gukye kuberako rero impamvu tubitadutunguye ngiye impamvu bitantunguye kuti giti cyanjye nuko imana yambwiye ngo izabyikorera cyo nicyo cyonyine cyatumye imana ngira icyizere ndavuga nti koko ni imana ibyikoreye cyane kuko umva ko harimo no kubisengera muri ngewe nandi kubisengera muri ako kanya no mu rugo mu buzima runaka najyaga ngira ibibazo najya kugera kuri kambwa ati ku bwanjye nzabyikorera ndanayibwira ngo mana kuko ikinteganyiriza ikimana tuteganyiriza n'ibyiza si bibi nibyo imana duteganyiriza kenshi najyaga muri nyubakira urugo kandi mugabo najya aramubwira ngewe mu bantu bazabubakira nzaba umukire rero nubwo duca mu buzima kubanza ugaca hano ikibindi kurenga tapi banza ureke kurenga tapi imana zigenda ikuzamura kuko naha ngaha ndi n'imana ihaniretse ubuzima mpagazemo uyu munsi n'imana yabonteretsemo kandi yabinteretsemo yarabinsezeranyije nicyo duka ibinteretsemo rero n'ibindi byose yagombaga kuba interekamo n'urwo rwe karunterekamo ikabyikorera kandi kanabasezeranya mu rusengero nk'uko ehe twasezeranye nk'uko nabisabye none se reka nkubaze nyine impeta amaze kubahagurutsa bahise bavuga ngo pastor yavuze kuduhagurutsa aravuga ati ati ngiye kubasezeranya kuko nyine yamaze kubona urugo rwacu ko ari urw'abanyamugisha imana niyo yarwishingiye ni urunyamugisha kandi koko nanjye ndabizere yaduhagurukije turavuga twasezeranye mu murenge bakiri tubaza kwakunda agira ati abantu basezeranye mu murenge urumva ko ntacyo nta ntuza washyiraho nta komante aragira ati ndabasezeranye imbere y'imana ese muri se nabyisabiraga narabyisabiraga ahubwo navuze pasiteri ku mutima harimo umwuka w'imana kuko n'umugabo wanjye aravuga ati mana we uzamfasha nubwo avuga ngo yagize ubwoba ariko ndabizi neza yagize umugore aravuga ati mugore wanjye reka njyame nsinzire oya mu rugo muraza kuhambwira mu kanya banza ubwire ibyo nk'ubyaho ngaho aho hantu yamaze kuvuga ati aba bagenda ndabasezeranye kuko ko yaramaze kubona mu mwuka ku rugo rwacu hari urunyamugisha aragira ati abwira protokole ati genda uzanire impeta mbasezeranye mbese impeta yazivanye bajya kuzigura baradupimye bajya kuzigura mahanga babapimye hariya mu rusengero bazanye akantu baradupima akantu ku kagozi gutyo bazanye ni umupotokore ajya kuzigura ajya kuzigura adupima intoki ariruka kubera afitemo protokole ufite moto ako ka mwanya yatanze amafaranga yatanze amafaranga twatanze amafaranga restaurante adupima kuzana imeto akanya gatabarazizanye atadusezeranye amagambo ko dusezeranye dusezeranye mutite ko mutambaye imyenda ya mu bageni heyo kada ubu muva muzongera mu gasezerana dusezerana gute reka nkubwire impamvu mvuga ngo kamara amatsiko ahantu imana ni umwuka ndyo nagiye nkunda kuba kuvuga abasenga basengera mu mwuka imana satani yishyiraga ubukwe ntarabana n'umugabo wanjye satani yayiciraga ubukwe satani akica ubukwe imana ikansezeranya urugo satani akayicira ubukwe ubukwe bugapfa ndeba bivuga ngo nubwo bwose n'umugabanye nabwiraga n'umbwira ngo tujye mu rugo ntabwo nzabyemera ntabwo tuzabana kuko n'umugabo nabyo bizapfa iwacu arahazi ariko ntabwo nashaka ko bamenya ibyacu by'urugo rwanjye kuko urumva hari ukuntu ugira n'umwashuri buriya abantu baturwanya baturuka impande n'impande hari igihe ugira abashuri nko mu muryango wanjye bagira ishyari ry'ubuzima bwanjye rero ntabwo byantunguye kuko n'ubundi ubwapfuye bwari bwinshi imana izi ubwenge yasinziriza abisi isinziriza abarozi irangije dukora ubukwe hari mu rusengero biriya byose byari ibisubizo byanjye murasezerana muba musezeranye kandi aribyo mwese mwifuzaga muba musezeranye mu rusengero mutatumiye abantu bamugane ahubwo ngewe mwambaza kugira gute wambaza ngo ninde watashye ubwo bukwe ko nta muntu twatumiye natwe ubwacu buriya ni ubukwe bwateguwe n'imana kandi bwateguwe n'imana hari ibyo imana yishira isinziriza dukora ubukwe hari ahantu abantu birabatangaza ariko abanyamwuka barabisobanukirwa neza abanyamwuka uburyo basobanukirwa neza niba narapangaga ubukwe bugapfa satani yarwanyije umugisha wanjye kuko azi ko umugisha wanjye uri ku rugo umugisha ubundi ngewe satani yarwanyije umugisha wanjye kuko abona umugisha wanjye uri mu rugo mu bantu bazagirwa neza afite urugo nanjye mbamo mu bantu bazakorera imana ndi mu rugo nanjye mbamo niyo mpamvu arwanyije umugisha wanjye ahora agerageza ku buryo bwo bagiye utakubakwa rero nanjye ndabizi ko duhanganye rero imana na satani bahangane kuko nanjye mfite unsindishiriza niyo mpamvu badutsindishiriza njye n'umugabo wanjye dukora ubukwe buriya bukwe ni imana yabwikoreye
yacishe mu mushumba arabikora ariko ko twagusezeranye kuzasezeranwa n'umushumba yego ariko rero twagusezeranwa n'undi ariko uri yabonye byacu mu buryo bw'umwuka rero abanyamwuka babone byabo mu mwuka abana b'Imana barerekwa yego aho ngaho turahasobanukiwe kuko ni kunumwa mwasezeranye muga urumva abantu bajya ari bateye amatsiko kumva nyine kunumwe bamuhamurukije aho yarari n'ibyatekerezaga n'ibyararimo n'impeta uko mwaje kuza kuzambara aho ngaho murabidusobanuriye nuko mama murasezeranye usengera abantu bose barishima baravuga bati ubwo mutahahe dutahe iwacu kwande twase umwe yarari wabo kwa mubyeyi undari mu rugo rwe muri kuberako mwatashye urumva byarene nijoro urugo umugore n'umugabo nabari umuntu umwe nubwo umuganje yagendaga kabi wabo ariko dufite urugo njyewe twatashye mu rugo aho narindi kuko ni hanini n'umunsi mwahise mutahana icyane ahubwo nanone twahise tubanza twarasohotse turavuga se arambwa ati sheri tubigenze gute ndabibaza se bashaka ko tubigenze gute ati tujyane mu rugo tubamenyeshe inkuru ko duhuye nayo nanjye nari mvuye kwa mabukwe njyewe mabukwe ambwiye ati wamba ariko azabana n'umuhungu wanjye ati ko umuhungu wanjye agukunda namukujeho mbwene mama ntabwo uzajya kubana n'umuhungu wawe cyakoze nzabakunda tube inshuti ariko kubana byo hoya ubwo rero nari mvuye mu rugo kubisurira agiye kubona abantu batugeze dufatanye gutyo ndangije ndagenda barikanga baratubonye batabikanga twateze moto bari baduhaye mu rusengero banaduteye inkunga nk'abagenzi moto baduteye inkunga amafaranga amafaranga abagenzi dutega moto icyo gihe twari twimura n'ibintu byari yajya moto twihute tugerereho mu rugo twari mu rugo tujya mu rugo babana murafatanye umukecuru ati impundo abaturanye ngo none se uyu nguyu bigeze bite ahubwo kuko abantu bose ratanga nubwo urugo rurwanwa na benshi ariko n'abarukunda ni benshi kuko iwabo mu rugo nasanze abantu bose barishimye bari bahangaze bati si umwana kuko tuba ku rugo kandi yarasezeranye nyine ubona ibintu byose ni ibibazo ariko bagiye kubona babona turubatse ubu benshi bararuhutse umutima mufite impeta mugeze gute mufatanye abenshi baruhutse umutima rero bari babiri inyuma ngo rusenyuke bo barasebye satana ahora aseba basebe nuko ariko nuko mani dukorera ubukwe gutyo turataha ubwo mugeze nyine ababyeyi se ntabwo barishimye mukecuru arishimye twavuye kwa mukecuru tumaze kuva ku mukecuru kwa mabukwe tubabwira inkuru uko byagenze barishima baranezerwa turavuga ati ubwo turagiye umugara arababwira ati sinzagaruka ubu ngiye mu rugo rwanjye nahise mfata utwanjye baravuga ati ntuzagaruka tereka reka turwane yansezeranye ngwino mfashe twagenze tujya mu rugo ubu turashima imana tugeze mu rugo rero umugabo wanjye arambwiye ati sheri aritegereza arambwiye ati sheri ni karame ati reka ndyame ati nari maze igihe nasinzira kuko hari igihe nashidukaga saa munani akajya mpamagara yampamagara nkamwihorera akandi ka mesaje akambwira sheri uzi ko nabuze ibitotsi ati ntekereza abantu bose bagiye kurusengera ati rwose ndagukunda tega nta mahoro mba afite kumuhamagara kigera sinziriye n'uyu musore aryama agasinzira njye nta message gusa muri iryo joro mu kigera mu rwose ubwo tureka nisinzire reka nisinzire kuko sinasinzire oya nago rwose twasinzire twageze mu rugo aratuza arambwira ati emana wowe urakoze ko usubije urugo rwanjye nyine ubona ariruhukije kuko hari ibintu byinshi urumva umuntu aba aruhutseho nanjye nashimye imana kuko gusengera ibintu nk'ibyo ngibyo hari ukuntu usengera ibintu ukaba biranarambiranye nashima imana ibikoze dushima imana yuko idukoreye ibyo yatubwiye kuko yatubwiye ngo ku bwanjye nzabyikorera nuko byagenze kugeza na n'uyu munsi tubaye neza hari ubwo rwanyu iminsi ingahe yego kuva mu kwa kabiri kuri cumi n'icyenda tuzatumaranye ukwezi nta kugenda nta kugenda ubundi ba byagenda gute ndavuga ati umugore wanjye nawe nahise mbibwira ati ntabwo uzongera kuguta sheri yarabimbwiye ntabwo uzongera kuguta oya ariko aba yagutetesheje koko ubu karabeteje amazi aragutetesha uzi ko ubundi mu rusengero tujyanye nuko ubundi reka ni byiza reka babwire kugira umuntu ugutetesha ugateta kandi nawe ukamukundira ukamutetesha biruhura n'umutima yego
Mbanumva nawa ndi kumureba mu maso turi kumwe nkambwira ati sheri umwana azadufashe tukagira tukikorera nge nawe tukaba tuba turi kumwe mbega tukabona n'umwanya nkaba nkubona imbere yawe ariko mubwira kandi nawe arabizi nta mutima mubi nigeze mugiraho ngo uyu narabizi ndabizi nakubwaje meze rwose akunda kumfata niyo turi kugenda ntambere dushakana uri satani arwanya ahantu aho twembe abantu bimereye neza satani twaragendaga nkamugaya nyamara ushaka kuzana neza satani nakoraga kubimubwira akagera akamfata rutyo abantu bo babona gutyo hari abantu butabashimisha niba gutyo abamama mbabwire mugire ishyari ryiza niba ubona urugo rwawe rudashobotse gerageza ukoreshe umutima mwiza umwereke urukundo umwereke umutima mwiza kandi wakire kore wakire ko umutware wawe hari umuntu uba yanyuze ushobora kubana n'umugabo wanyuze mu bintu bibabaje akababara ibyo ntukaba atabizi iyakire kandi ntumucira imanza ngo arakwanga rero niba abona bimeze gutya niba akagiye bagira ishyari bavuga nk'umwe n'ibyiyumviro byanjye n'ibisubizo byanjye nyine nk'ibyo ngibi kandi turashima Imana rero hari umuntu ukunda keya hari umuntu ukunda gutanga keya hari n'umuntu ukunda kuyihabwa nkanjye nawe nabonye nakuze mu buzima ntihabwe keya niba nashatse inyuma mbere na mbere byari ibibazo byari hafi gupfa dufite ubuhamya bw'ibintu twese twagiye tunyuramo ariko imana nayisabye umugabo uzanetesha kandi akanantega n'amatwi ndashima imana ko yabikoze uzi ko ikiganza cyose nta handi buriya no mu rusengero iyo tugiye nko gusenga akambwira ati umugore wanjye ati wenda abonye nk'abandi bagiye gusohoka ku rusengero tugiye kwinjiramo ahita afata sakoshi ati zanjya gufatira umwanya ntaba ashaka umuntu wakicara hagati ye n'umugore we ntibibaho niko ateye no kugenda agenda afasha atya nyine abayumva arabikunda kandi nanjye ndabimwemera ko birabikunda kandi nanjye ndabikunda biranshimisha ndiyakira mugabo wanjye akunda kugufataho kandi twabanye nkunda kuko nanjye no mu nzozi mba mbibona ko nkunda nuko satana arwanya urukundo ariko ndabibona ko nkunda turakundana kandi nanjye ndamukunda turanezerwana mbese turakundana cyane umva niyo hashira imyaka ingahe uzadutumire hashize wenda kuna abantu baba barabyibagiwe uzadutumire tugaruke hashize nk'imyaka niyo yaba itanu cyangwa icumi ubu ngubu nyine abantu bakurikiye Host TV show muri aka kanya bumvise inkuru yanyu bumvise ukuntu byagiye bigenda uyu munsi muri mu bisubizo by'amasengesho mwasenze ubu tugire wenda twebwe ntabwo ariko biranatureba reka tubyinjiremo tugire icyizere cy'uko mu by'ukuri utazongera kumusiga cyane nabwiye imana ati ntabwo nzongera gusiga umugore wanjye wabisezeranye n'imana ubundi kintu ntabwo kibera mu mutima w'umuntu nk'uko nabwiye imana njye mbere y'uko njya gushakana nawe nshaka umugore umeze gutya na gutya nawe bihuza bimwe nakubwiraga bimwe bihuza nawe ko yavugaga ati ndashaka umugabo umeze gutya na gutya byaragiye birahura nawe umugore wanjye na n'ubu wajya mbwira ngo ariko sheri ntumva wenda turyamye turi kureba kuri nyine umugore wanjye akunda kureba kuri ntuza yutube kahita mbwira ati sheri kakuzi ko tuberanye nabwira yego ati turaberanye akajya ku nko ku kiganiro cyawe tukareba akambwira sheri turaberanye neza reba nk'aba kuntu baberanye natwe niko tumeze nabwira ati nkumva ndishimye mu mutima nkumva ndanezerewe kuko njyewe mba mu rugo ntabwo naryamaga ngo nsinzire nka saa cyenda naramwandikiraga ifoto ntago nasinziraga umva ahubwo ku manywa nirirwaga siteresi kubera kumutekereza gusa ugahita ufata agafoto yego
ubundi ati mana wazamfashije naze wazamfashije cerewe niwe wajya kumbwira ngo menye unteze imana ngo menya ahari ngo menye unteze imana koko na mbere narambwiraga ati sheri niyo twa agenda amwandikiye message ngambwira ati nubwo tutabana ariko ye tuzasubirana tuzasubirana nyamara ku mutima wanjye niko nabyiyumvishaga sinzi inzira bizacamo akahita ambwira ati ibyo birakureba njyewe icyo nzi cyo ni uko njyewe ibyo ukora bitanshimisha kugenda ugenda ugaruka ntago mbishaka imana izabyikoreye ni uko yambwiraga kuko kumuhamagara bwo ubyumve na oya yahitaga ambwira nabi kubera uburakari nakoreshaga mesaje ibintu byose njyewe yarabizi ya ya noneho yabona mwije message nshobora kumwohereza nko mu ijoro mu masaha 8 z'ijoro namubujije ibitotsa amahoro urumva nkamuhamagara ariko ntari buvugane nawe nkahita nyikupa nkamuhamagara nkayikupa kugira ngo mubuze ibitotsi nanjye nabibuze nawe wenda bibure hanyumve message zanjye nkamuhamagara nkayikupa nangeza nkahita nohereza message akazisoma nawe akabura ibitotsi avuga ati mana we mana izabikore pe yo ntanga kuvugana nawe ngo tutabivugana nabi kubera nabaga niyizi pe ko ninge niyo nagenda byarwaye kongera rugasenyuka avuga ati nkeneye amasengesho hari igihe yambwiraga ati ndashaka ko twubaka nkubwa ni wowe reka ntabwo nzasubira nawe kuko n'ubundi bwo wakubaka ntabwo warumara ubundi yigeze ashaka kwanga kuko ubundi kenshi yifuzaga guhora kuba ari mu rugo akambwira ati ndagukunda iyo ntari hano iyo ntari kumwe nawe nta mahoro mba mfite kandi njyewe nkumva wenda aribwo yifitiye amahoro nkagerageza kumuha aya mahoro ngo agumemo yigire amahoro agumeho ngo ari yifitiye amahoro ariko byagera nka saa sita saa saba saa munani ayo masaha yose ni mesaje agasunika mesaje hajya ngira nkamubwira nabi nagera aho bwacya nkamwakira mesaje ntimba warakabyara nubwo twatandukana ntabwo twatandukana nkubwiye nabi hari ukuntu umuntu ajya mu mutima washyira umuntu ukajya umutima undi nkamubwira nabi nkagaya mbabarira nubwo twatandukana ariko ntabwo twatandukana nabi kuko ntabwo iyo mutima kuba nagera nkwatura ibibi ntabwo byashoboka ntabwo mbabarire umwihariro ubundi abandi tuzi yuko abandi bagore umugore wanjye afite umutima utandukanye abandi bahita bahurwa bahita bahurwa abandi bagore bahita bahurwa abo bagabo ariko umugore wanjye niyo wenda wahera ku rugo rwenda urundi rugo rwe rwabanje urumva ni ubuhamya burebure ntabwo yabashaga kuva kuri abo b'amafamiye ye akomeza rwose bakamuhamagara akabigisha kuko ugendeye no mu rugo yakomezaga kubavugisha bagira n'ikibazo akabafasha ntajya kumva nkumva barampamagaye umugore wawe yadufashije mu kibazo twari dufite nabwira ati sawa mvuga make mwitoreza sawa nyine ntakundi nkituriza nyine nkabyihorera kuko umuntu abazi wa mugani n'ibyo arwana nabyo kandi urumva mugani intambara zanyu mwari muzizi imana ihabwa icyubahiro imana ishimwe cyane ko yongeye ikabahuza ni ukuri mwakoze cyane kudusangiza inkuru yawe mwakoze kudukura mu rujijo mwakoze gutuma tumenya mu by'ukuri ko byagenze no ku urumva hari abantu benshi cyane bamaze gufata uruhande ndibaza ko hari n'abandi benshi bibwiraga yuko ari abantu pasiteri yafashe batari banaziranye agahita abahuza umuntu agahita avuga ati nyine akaba ari naho abantu bahera barimo kubacira imanza bavuga bati aba bantu n'ubundi se apfa abantu bitanye gutyo gusa batanaziranye batarageze gute kumbi bumvise uko urugo rwabo rwatangiye n'abantu bakundanye baza kuza kubana nyuma ntibyagenda neza kubera izo mpamvu zose badusobanuriye hanyuma bigenda kuriya nabo batazipanze imana irongerera bihuriza imana ihabwa icyubahiro cyane nkuru yanyu ndayikunze reka nizere yuko n'abandi bantu badukurikiye muri aka kanya nawe ushobora kuba yatandukanye n'umuntu wawe mwakundanaga umugabo wawe umugore wawe ariko ukaba wenda nawe ufite icyizere cyangwa watangiye no kubihurwa umuntu yatangiye kubivamo nk'uko nguko Clarisse yari yatangiye kubivamo uvuga uti reka mbivemo nigire nikorere divorce muhe amahoro nawe
mu buzima bwe nanjye niba mu bwanjye birashoboka yuko muri aka kanya hari uwundi muntu umeze ubukungu ariko nyine kuko Imana yaremye ko abantu bagomba guhura bagomba kubana ni ukuri mukazongera mukabana ntabwo dukunze kumva inkuru z'abantu baba baratandukanye ngo nyuma bongere basubirane ntabwo ari bisi ntabwo ari ibintu bisanzwe ni ibintu rero byo gushimira Imana murakoze cyane kudusangiza ino nkuru igitekerezo cyacu abo bantu baremerewe aba papa n'aba mama baremerewe umugore wanjye akunda kubakasoringa agasana ingo zaje zigiye gusenyuka kuko ngenje mbyibonera zigasubirana bagiye babafatira mu byaha zigasubirana umugore wanjye akaba contact bakajya bazirebaho bakamuhamagara akabasanira imitima akabafasha yego bari wazibaha rwose gato nunganire aba murakoze kunyumva ndaganiriza abamama bafite ibibazo mwihangane ibibazo ntago bikemukira kujya mu gukora ibyaha ahubwo ibibazo bikemukira kwegera Imana ukatujisha umutima ukaha Imana umutima wawe ikawuturamo kuko imaze kugutura mu mutima wawe irakuyobora ikaguha inzira unyuramo ifite uburyo ishobora kwisangira ishobora kugusanga mu nzozi ishobora kugusanga igasanga wa mutware wakunaniye ikamwisangira rero uwo muntu niba ari umutware wakunaniye Imana yaramuremye niyo yaremye uwo mutima we yanagenda ikawujyamo ikamukoresha ikamuhindura ikamwisangira rero byibagora ngo umubwire ngo ese ngira iko mbona nta herezo nta nzira byacamo Imana ifite izayo nzira yakisangira umuntu wayo niba ari umudamu wakunaniye wanze kuko babara akarusha ko mubana yuzuza n'Imana uca bugufi za jyana wa mudamu wawe wenda niba mwaratandukanye imutujisha umutima yogere kwakira umutima wo kwakira imbabazi zo kuba yakubabarira mwongere musubirane witerwa ubwoba ngo wenda urugo rwacu rwasenyutse burundu ahubwo banza umaze Imana ese rwasenyutse ese niwe wabishatse hari ukuntu Imana igena nabyemera bitewe n'impamvu ntabwo Imana igemera ngo zisenyutse ariko nanone hari ukuntu Satani azisenya ariko iyo wijije n'Imana ikugarura urugo rwawe ikakugarura umunezero wawe abandi bavuga ngo bagiye gushaka wenda bagiye kubivamo bagiye gushaka twatarukanye n'urunguru ngiye gushaka ndashaka kubabwira iki kintu kivuga ngo ushobora gusiga wa mudamu wawe mwari mubanye wenda ataha ku manywa agataha saa kumi n'ebyiri nyamara ukajya kuzana umudamu uzajya utaha mu gitondo abandi baryamye ese icyo cyo ukigezemo wakitwaramo gute reka guhubuka umwanya uhagaze mu banzu bazimana iyo yonyine ikuyobora inzira ikuyobora urugo rwawe ikuyobora umugore wawe muzabana kuko ushobora kuvuga ngo ntandukanye n'uwo ngiye gushaka undi ntandukanye n'uwo ngiye gushaka undi ugasanga wa wundi azakuriza kurenza babandi bose bakurije ba mbere niyo mpamvu mbigisha abamama cyangwa abapapa mwebwe muvuga ngo umugore aransuzugura akajya kwishakira undi mugore urabona ngo umugore agusuzugura ariko hari igihe ujya kuzana undi mugabo undi mugore akajya gufatanya n'abandi bagabo ibyo byose ni ibibazo byo mu isi nta mahoro ahari ahubwo mu isi ni ukwegera Imana ikagutujisha umutima kandi ikaguha guca bugufi mu rugo rwawe kandi ikaguha nanone guca bugufi imbere y'umudamu wawe cyangwa umutware wawe mukabaza kuganira ibintu byose wigira ikibazo banza ujye inama n'umugore wawe mwicara ahantu hamwe muganire Imana ibahe umugisha uzanshaka wese uzifuza kuba namugira inama yajya mpamagara kuri Rose TV show ni byiza cyane Imana yarakoze zana itangazamakuru kugira ngo buri wese aharuhukire mwanjye nkunda itangazamakuru kuko ndaharuhukira iyo mbonye ama YouTube cyane ndafashwa iyo mbonye ijambo ndafashwa iyo mbonye indirimbo ndafashwa iyo mbonye ubuhamya mbona mfasha ese wowe udukurikiranye impande n'impande ufashwa n'iki kigufasha muri ibyo byose shaka ikintu cyagufasha wifashwa no kujya mu kabari ngufashwa no kujya kujya mu za maraya cyangwa se ngufashwa n'abagabo ariko gushuka bashaka gutandukanya n'urugo rwawe egera Imana cyangwa se ukurure neza ikintu cyagufasha ushobora kuririmba ugafashwa nkanjye ndaririmba nkafashwa ushobora kumva ijambo ugafashwa muri aho hose ufite uburyo wakurura ineza y'Imana kugira ngo ufashirizwe aho ngaho kandi mu gufashwa niho watuma ubasha kwirinda ibyo byaha ubasha kwirinda n'ayo majwi akaguha kunesha Imana ibahe umugisha rero telefone yanjye ni 0728 2456 2. Iyo telefone ibane kuri WhatsApp niba ufite ikibazo gituma ushaka kwivovota ushaka kwiyahura ushaka kugira gute baza Imana niba wumva wenda utagerayo mbwira dusengane ntimugire ikibazo twirirwa turi gusengana n'abamama tubahumuriza dusengana n'abapapa tubahumuriza nawe mukobwa wifuza gushaka baza Imana neza urebe winjire mu muhamagaro wawe winjire mu rugo rwa Imana ikugeneye kugira ngo utazarogereta Imana yacu nziza Imana ifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi turagushimiye turaguhimbaje Imana
tugushimiye yuko wabanye natwe mu kiganiro data wa twese uri mu ijuru fasha iri tangazamakuru umwami imana kuko rigera kuri benshi babashe guhumurizwa nawe umwami imana yacu fasha abana bawe impande zose ibihugu byose mana ubashe kubahumuriza haleluya umwami imana yacu fasha imitima myinshi kugira ngo umwami yongere kumva iki kiganiro ayiwe abari barushye babona ko bidashoboka baremere birashoboka bongere kumva neza ayiwe ahukura naho ushyira umwami wanjye kuko ushoboye ibintu byose data turagushimiye turaguhimbaje mwami turagushimiye fasha ababyeyi bahihumure ufasha abapapa mwami bumva babivamo wongere kubahihumure kandi mwami manuri ingabo zawe z'ijuru zirwanirira hagati y'abashakanye mu izina rya Yesu zongere kubahuza abari batandukanye wongere basubiranye mwami abari benda gutandukanye wongere uzubake mwami kuremo uwo mugozi mu izina rya Yesu utuma batubaka mwami komeza ingo za benshi kandi mwami imana ukomeze buri wese mana urubyiruko rukomeze mwami imana yacu abari mu rugendo rwo gushakana ubahe kwizera ubahe gusenga ubahe kukubaza kuko rewe nzira n'ukuri n'ubugingo haleluya nyemera data iki kiganiro ugiherekereshe neza yawe kandi iki kiganiro mwami kibere umugisha kuri benshi mu izina ryawe Yesu urakoze turagushimiye ni mu izina rya data twese amen.